Bite se? Neza. Akusha ndagukumbuye. Uzi imyaka maze nkuhiga. Jesus is Lord. Kobwa mwiza utagira uko asa. Kobwa gusa iyo nkubonye numva ntuje. Nibura iyo ndi mu bitoki aho umukobwa mwiza, umukobwa uteye neza. Be none se? Narebe. Unasingira icyo nkora? Yesu! Kare kuraza kunyishyura. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Bebe, ni ukuri. Mbega umukobwa mwiza, mbega ikibasumba. Uzi ko utambutse nk'uko bose bakurangarira. Umeze nka marayika ni ukuri kw'Imana amanuka mu ijuru. Wow. Ariko igikorwa cyiza, bebe, nkubwira Imana. Siko Imana yaraziye umuhungu wose, nshaka umukobwa nabona ndamubura. Ariko nkimara guhura, nkimara kugira inama narakubonye ngo ndakwishimiye. Yohana, ufite ahantu heza yewe, dore akaropi ni ukuri kw'Imana. Nyashi yewe Rwose. Man, kukubiye. I don't want peace. I want problems always. Mbega umwana. Oh shit! Ibintu kari ibiryohe man. Sibyo se? Noneho rero, numva se, reka nkubwire, sibyo? Shato, byanze. Yesu! Wayibonye? Ariko mpaye inka wambaye. Wayibonye? Shira byanze, byananiye, ni ukuri. Reba uko Mana nyagasani. Runo rwose. Ntacyo rutwaye uru runtu nagukoreye ewa wajya mu bicu kabisa abantu bose. Man, nta nubwo wakongera Iki kintu cyose. Iki kintu cyose kandi numva ushaka. Mbese umugore wawe adusanga. Oya ntabwo umugore ari budufate. Oya bizi nagiye mu kazi ahantu sibyo? Ntawe uhari sibyo? Ubwo nyine Sinakubwiye tugize cyane tugeze. Ariko si wowe wambwiye ko nkunda. Si wambwiye ko nkunda. Ni ukujya amafaranga. Rega na nyir'ingo. Nuramuka undyoheye. Man, nzagukubira aka kane kose. Ndabizi kandi urumva ko ari amafaranga menshi. Rero reka none njye mu kazi dukora akazi mahera. Okay, twagiye. CV. Gushimira wakoresha bararyoshye. Umeze neza. None uyu mukobwa ni naravuze ati urugo wanjye. Ewana pe, ubwiza ubutaha ndashaka kuzakujyana ahantu heza cyane ewana turi wajya mu ubundi se wajya ku mazi. Reka wapi. Reka mu mugongo wanjye ngo gutembereza ahantu heza ariko uyu munsi ndagushimiye man. Izintu muri byari fresh. Abari nanapfuye nabi. Ngaho rero ibyo ngibyo bireke manzi yishyure. Yishyure. Sinaye. Ndabizi nyine wamfashije. Nanjye ku kibazo nari mfite. Ese ubwo ugiye kuvuga ko utanyishyura amafaranga yanjye? Amafaranga bizanye. Kandi aribyo twe twavuganye. Ariko nyine. Nese warongoraga yuko. Reka vayo hano. Warongoraga yuko. Vayo hano. None reka tubire twari kubigera hano nahoze twabikoze turi ibanga mu ibanga. Basirika ba Babylon. I don't want peace. I want problems always. Nzaba amafaranga yanjye ryahise. Kubona n'umuntu aba ari kurangura. Ni kurangura byo ndabizi. Bebe reka nkwereke sibyo. Nzaguha amafaranga kuwa gatanu sibyo se? Nzaba nanaye. So munsi tuzaba twemeranyije niduhura utarayampa. Mane nawe urabizi ngo bebe urumva nawe. Bebe weho ndashaka kuba uwanjye sibyo? Nari. Yes. Twumvikanye umunsi wo kuwa gatanu. Yego. Ngiye kwakira abandi bakiriya ndi mu kazi kenshi. Jesus is Lord. Niduhura utarayampa urabyumva nzagukuramo inkweto cyangwa ipantaro. Yesu! Bebe nta kibazo ariko amafaranga nzaba nayabonye amafaranga. None natwe tunatwemereye. Nzanadukuba kabiri wakintu. Sawa. Akira wakintu.